Mana yanjye. N'ubu ngubu ubwenge busa noneho ko ngira ibitekerezo byinshi gatekereza. Mana yanjye. Icyo gukora ubwo ni Mwana, tuza tubaye dushaka uko turabigenzana. Wambaye ubundi wose kigali we. Mana yanjye, mubwire nyine. Mbwira, numiwe. Uzi ko icyunzwe kirandenze? Nimba ndabigenza gute? Ngaho mbwira, dore niwe wagira Ubundi mbere ibitekerezo. yo gusakuza ugatekereza. Oya, wowe niwe ufite ibitekerezo byo none nta n'ikintu nanavuga, ndumva ngiye gusara. Mbwira, mbwira. Reka nkubwire ibyo dukora ndashaka. Mbwira, nose ko utari Wazi ibyo ndiho nkakubwira wakaye nta bintu wigira. Mbwira ariko, mbwira. Numva babonye. Hashobora kuba hari imbwa zaba zaje zikarwana. Imbwa? Ese imbwa zijya zinjiramo hano mu kigoza? Zigasimbuka. Igasimbuka igipangu. Ngo ni inkoko zahariye. Zirimo none. Wumvaga ari nk'inkoko. Nabanje kujyana inkoko zahariye. Ibyo watwumvisha Wumvaga ko hano ari imbwa yangije indi hano se bikagera kuri uru rwego? Ikindi kintu, arabe nta Hari muntu icyo ubizi? wakoze kuri ibi bintu. Mwumvaga hano byarwanaga, hari icyo ubiziho? Nta kintu mbiziho rwose kandi winkubita, mbabarira rwose. None nimba nta kintu bizi, uri kwemeza gute ko ari inkoko? Umva we, ni inkoko zavugiraga, ni inkoko wabazi. Reka. None wabyumva gute? Ntabyumva. Mutandenganyije ko nanjye nanje kugira ngo nibyo nkajya kubwira abayobozi nanjye ngo baze bawundebere. Fande, kuko ugiye kunyambika amatungo. Rambura vuba vuba. Fande, mwambara. Tega. Ibi bintu hari ikintu ubiziho? Niba wumvaga ibyarwanaga? Ariko afande, umuzamu mwamubabarira. Twihangane, hano turi mu kazi kacu. Fande, koko mugiye kufunga, fande? Vuba vuba. Mube munetseho gatoya, ngiye n'ubundi kubikurikirana Wowe. kuri izi evidence. Noneho ubwo nyine nyuma y'iminsi 2 cyangwa ingahe nyine muzaba mwamenye uko byagenze. We. Nyine mube muretse. Sawa, muraba mukoze. Kuko wambabarire, fande. Nta biganiro dufitanye nawe, ambara vuba vuba. Mumbabarire pe. Sibyo? Karama. None se ndagukunda cyane, sinzi niba wampa nk'umwanya wenda nkazagusohokana nko muri imwe hoteli nziza, wenda nko muri yo wifuza cyane, sibyo? Hajya barakorerwa nk'ubwo turabyemerewe kujya mu mahoteli? None se twe ntabwo turi abantu twambaye umubiri? Nari nzi ko ubwo nyine ahantu Eh. twemerewe ari ahantu mu makantine. Oya, twambaye umubiri, twasiba wenda kugira ngo twabuze ibiyobyabwenge, dushobora kugenda tugafata nka wenda nk'agafata, ariko nyine nta kibazo, nta bintu bikomeye twakora, twisohokera nyine tukishimira muri ino si, na mbere ubuzima ni bugufi. Ya, ndabyumva. Sibyo? Nta kibazo. Ese ubu ntiwampa nk'agakesi? Ngo iki? Uratunguwe? Cyane. Kandi Mwene dukundana. data. Dukundana se. Yes, umurokore tuzi nka pasiteri. Hari ikibazo se nambaye umubiri nawe n'uwambaye? Shaho, urantunguye, ntabwo nari nzi ko wansaba ibintu nk'ibi. Oya, none se hari ikibazo? Ese ni mete ntituzaba turi umugabo n'umugore se? Ubundi hari ikintu nakwavuga cy'inyuma? Ariko mu gihe tutaramanika. Eh. Oh, ntabwo byavamo. Wenda nubwo tutarakamanika. Urabona ndacyari umunyeshuri. Oh la la. Muganga! Muga, nyine urumva biriya bintu nyine. Ibiki? Ibyo bimenyetso nyine. Reka mbikuvugire nyine ibyo ugiye gupima. Bino bimenyetso ntwaye mufitanye isano? Karame. N'ubundi igihe kibura n'igitanda rugeze mu wa gatandatu, sibyo? Numva ko n'ubundi igihe cyagiye, numva ko icyo nagusaba nawe wapfa ukiri inyuma, sibyo? Ok, ntabwo nakikwima mukunzi wanjye, ariko kuhitamo. Kwitama? Yego. Okay, nta kibazo. Ok. Ese okay, urakoze cyane. Yego. Urabona ko ntacyo utakoze, sibyo? Yeah. Uzahora unkunda kandi nanjye nzahora ngukunda. Yeah, nzagukunda ibihe byose. Urakoze cyane, sibyo? Oya muga, biragoye nyine ariko Buriya iyo urimo kuvugana n'abaganga nyine ntukavuge ko ibintu bigoye, kuko abaganga nyine twihanganira ibintu ibyo ari byo byose, uko byaba bigoye uko ariko kose. Nyine urumva habayemo ikibazo wamubwira. Se ko Nyine mbona mu mufite bigaragara sibyo, nuko nyine yakoze swap. Yakoze swap se ni iki? Se swap ya MTN cyangwa Atangiye kugorana, bongere nyine. Iki? None se ushobora kuba yuko swapu urabizi? Ako muganga, ibintu nk'ibyo ngibyo kuko ntabwo ugiye ubicamo nawe rero witurusha usibye. Wajyayo kugorana. Afande, mwababare. Ariko afande, ibi ntabwo biri fair pe, sibyo? Unyambika amapingu. Reka afande, reka umuganga abanza apime. None sinzi wa mubebi wanjye se? Ndamuzi se, nawe namuyoberwa? Urumva namuyoberwa koko? None wa mubebi nyine sinzi ahantu yari yagiye, mbafashe uburyo uri kuri beji Jonas, nasanga turi kumwe. Mana, umubebe yagiye yarakaye. Ntizirabonanye gutyo gusa araraka. Sanze mani ngiye kurya akantu nyine, mani yagiye byarakaye, nanjye ndabibona, ndanamuhamagara nimugoroba. Ubwo divorce hafi aho ngaho mpise nyumva. Nanjye ubu sinzi ko bizagenda. Ese ubundi wowe wajyaga gufata undi mukobwa urana? Mani nawe Gufata fata kwawe rero nabyo ntabwo aba ari sawa, ntabwo Mani sinzi urabyumva. ahantu yari yagiye. Nyine muga iyo nakoze swapu nyine. Swapu se? Swapu ntabwo nsobanukiwe. Se ni icyo utumva? Si wowe mani gusa. Ese muga ni icyo utumva? Niba wafataga undi mukobwa nturiya koko koko bana. Oya, ariko ibintu birumvikana pe, ahubwo sinzi ukuntu tuzabigenza nyuma y'aho ngaho. None se Nyine nta kibazo, mwebwe nyine ngiye kubafasha, ariko wenda ibintu mwakoze ntimuzabyongere pe. Kuko Nyine ibyo ntabwo bintu bya tuzasubira. swap nyine Natwe murabizi kuba hari nkamwe ntabwo aba ari byiza. Byaradutunguye muga, kandi urabizi ko nawe bishoboka muri buno buzima. None se gusa turabigenza gute kugira ngo Ah, ndumva wadusigira nimero tukazaguhamagara, hanyuma nyine tukakubwira ukuntu bimeze. Njyewe ibimenyetso naba nijeje ubuyobozi ko nzabizana mu minsi 2. Oya we, biriya bimenyetso byo nubivuga uzambabare ubihindure, nimba uzavuga ko byagenze gute simbizi. Ntacyo, ubwo njyewe nzabyikoreraho. Noneho ubwo njye ndabasigira nomero yanjye. Yego. Ubwo nimunkenera nyine muzampamagara, ariko nyine bitarenze kuwa kabiri kugira ngo turebe. Oya, bibaye ngombwa no kuwa mbere nawe ngiye naguhamagaye pe, kuko biragoye. Ok, Dr. Ray, ubwo nyine muzamvugisha. Ok, ubwo kano gapapuro nyine kariho nomero zanjye. Yego. Ubwo nyine ibi bintu mugomba kubigira ibanga. Nyine ku buryo batazabimenya, ubuyobozi bw'ikigo bukaba bwabimenya, cyangwa nyine nk'abayobozi nyine bakaba babimenya. Nta kibazo, turi kubyumva cyane. Ubwo nyine tuzavugana. Genda ugasiga ugaragara neza. Kugaragara neza se? Ako ubu uri na mwiza. Yego. Narakwishimiye. Ok, nta kibazo nyine, ubwo tuzavugana. Urakoze. Basi nyine tuzashaka kubikora tugiye. Ubu ibyo ngibyo bindekere. Ntumbabarira kuki? Nirihe kosa wakoze? Nirihe kosa wakoze? Mani, nyine ukuntu ubona warandakariye ko. Nakurakariye byagenze gute se? Nanjye sinzi icyatumye ndakarira. Ubwo urumva nta kintu wakoze, ubwo nakurakariye ntacyo wakoze. Bya bintu ni ibya danger man. Ibiki bitari ibya danger? Bya bintu twamagaranye n'undi mukobwa ni ibintu bya hatari. Mwe muhagararanye gusa se? Ntabwo guhagararana gusa. Mwe muhagararanye gusa? Hari ibindi wabonye man? Ubwo ntabwo byagaragaraga, ushobora kuba n'amaso ngira nawe, ibyo mwe muri murabizi. Uriya man, biriya bintu basi mbabarira. Oya, ntabwo byakunda. Se man, basi nkora iki kugira ngo mbabarire? Ntacyo, oya, ntabwo bikunda. Ihangane, umva se. Bana we! Mbega guseba, mbega guseba! Nakubwiye ngo iki? Arakubwira ngo ntuzongere kumusunutsaho ubuzuru, ariko kanezere gashyizemo ubuzuru. Ese mbwira ukuntu akubwiye nyine. Man, ibyo reka tubireke man. Ese urababaye? Aho nyine jya gusimbuza nyine, genda usimbuze nk'uko wagiye kumuca inyuma wigize. Uzongera ujye kumusaba imbabazi? Sinzi wa, sinzi. Yego sha, niho wansetsa gusa. Amazina yawe bakwita Mutesi? Okay, nanjye nitwa Brenda. Kwa mama yindi nakwandikira se? Kubera iki? Nifuje kumenyana nawe tu. Byari byiza, ndagushimiye. Kumenyana no gukundana ni ibintu bitandukanye. Si ngombwa umeze neza se cyangwa? Kayihuruje ikarito ry'abana kari ku maguru rumeze kuriya ntambwe iba yambaye inkweto y'umubonde mwana. Reka reka reka, ntabwo uzabeshya, si utazi kwambara utazi ikimana iriya mbwa n'umugore wawe kamugeza wavuga n'abandi Badman njyewe ahubwo se niba ariko njyewe uri kamara yuri kajyana icyana mani njyewe nahita mwica sose, nahita mwica ibaza ariko reba iriya nyana yemwe ryanye icyana nka kiriya. Ahubwo wowe genda urebe ibyaha byo amasomo aragenda. Wumva se mu buzima nyine isomo rikunanira ni irihe cyangwa se rishobora ni irihe? Biragora cyane. Mbona numva ko gateye amana asumva mu bihura umuntu akurabuye tuva ayo ugiye kuva mu nzira ese ko nibereye mu masomo yanjye nawe ndaza kumva kimwana ibi bisomo birekeye ubu ubu kayiri mbona ashaka kuva mu byo urimo byeyi wumvishwa n'iki mwana? Nese njye nagutwaye iki? Si ubu njye nagutwaye iki koko? Njye nagutwaye iki mwana? Nese njye nagutwaye iki?